Ubundi ubusanzwe muri rusange umuntu uretse inzara zigakura ntiyabasha kwambara inkweto zimufunze cyangwa ngo yirukanke. Uyu mudamu tugiye kuvuga mu nkuru yatangaje benshi, ariko abandi bagaragaza ko bishimiye uburyo yateretse inzara ze. Alinda Storm yatangiye yita ku nzara ze z'intoki, amaze kubona ko abantu bakunda ibintu byerekeranye n'inzara, atangira gutereka n'inzara z'amano. Alinda Storm Weather w'imyaka 58 utuye muri leta ya Colombia mu mujyi wa Ohio, asakaza imiterere amafoto y'inzara ze z'intoki n'ibirenge ku mbuga nkoranyambaga, akayakuramo akayabo k'amafaranga. Alinda Storm yatangiye yita ku nzara ze z'intoki, amaze kubona ko abantu bakunda ibintu byerekeranye n'inzara, atangira gutereka n'inzara z'amano. Alinda Storm avuga ko gutereka inzara atari akazi koroshye. Ese ubundi ibi bintu Alinda Storm yabitangiye ate? Muri 2006 Alinda yavuwe kanseri y'ibere, hanyuma atangira kubisakaza ku mbuga nkoranyambaga. Niho yaje kumenyera ko abantu benshi bajyaga bavuga ku nzara ze, nawe atekereza kuzibyaza umusaruro. Ntibyatinze ava ku kazi ke maze yita ku nzara, akajya agurisha amashusho. Ati: "N'ubundi nakoraga muri salo mfasha abantu gutereka inzara zabo. Naje kuvumbura ko nakorera amafaranga ndamutse nteretse inzara, ubwo rero naraziretse zirakura." Yarongeye ati: "Inzara zanjye z'ibirenge nizo zikurura abantu kurusha iz'intoki." Atereka inzara ze z'ibirenge ku buryo ziba ndende, ugasanga zishinze imbere y'amano ye, hanyuma abantu benshi bakamwishyura ngo barebe amashusho y'inzara ze. Ku muntu ushaka kureba amashusho y'inzara ze yishyura amayero 11 ku mashusho nibura y'iminota 10. Hari abamusaba amashusho yifashe bakayabika cyangwa bakamuhamagara imbonankubone. Kugeza ubu nta gipimo uburebure bw'inzara ze, ahubwo icyo akora ni ukuzitaho azisiga amabara atandukanye kugira ngo ziryohere amashusho y'abamureba. Ushobora kuba wibaza ngo bigenda bite iyo rumwe mu nzara ze ruvunitse. Afata uruvunitse akongera akarufatisha ahavunitse rwa rundi, cyangwa se rwaba rwangiritse akazica zose zigakorera icyarimwe. Alinda ati: "Kwambara inkweto zifunze byo ntibyashoboka, ndetse sinakambara inkweto ndende bita high heels ukundi, zatuma ngenda gahoro, ikindi ubu sinakongera kwiruka nzifite." Bashiki bacu rero mbavumburiye akazi, ngaho mugerageze. Mwari kumwe na Mukiza Dominique, naho ubutaha. Kora subscribe.